Peace na Peter barakundanaga cyane. Peter yakundaga kubwira Peace kamukunda. Bese yewe bari abakozi bikomeye. Peace yakundaga kubwira Peter dusherinda gukunda. Bamwe mu bahungu nihebeye kandi ndanakubaha cyane. Peter nayo yakundaga kubwira abandi bahungu b'inshuti zate. Njye mfite umukunzi kandi umukunzi udahuye n'uwanyu. Ni umukunzi utandukanye bitewe n'uko mwebwe mubitekereza. Igihe kimwe ubwo Peter yandikiraga Peace mu gitondo nabwira ati Peace, uze kwihanganira umunsi duhure, ndumva nshaka guhura nawe. Agisoza Peace yaramusubije ngo ati Sheri, ni ukuri urakoze cyane, nanjye nari ngukumbuye pe, nifuzaga guhura nawe gusa uyu munsi, noneho nijye nawe turahura. Aho kuze kumbwira nawe turibuze guhurira. Peace agisoza kuvugana na Peter, Paul yahise amuhamagara amubwira ati Peace, urabizi ko ngukunda kandi uri umwe mu bakobwa nihebe, wakihangana uyu munsi ukambabarira tugahura. Peace yahise atekereza ati yego nibyo koko Peter arankunda, ariko Paul akunda kumwiza impano nyinshi, telefone ntunze niwe wayimpaye, n'izindi mpano zitandukanye zituma nyacya kandi nkaba n'umuntu mwiza. Yesu avuga ati rekana nicyo Peter amubwire ko ngiye gusura Pauline arwaye bitagishobotse ko duhura. Yesu mwandikiye amubwira ati Peter, nukuri Sheri, umbabarire ndarwaye, umbabarire Pauline ararwaye, ntabwo bigikunze ko uyu munsi duhura, tuzahura ejo kandi wihangane. Peter amusubije ati nukuri icyo kintu nicyo ngukundira kandi nkunda kuri uwo mukobwa w'agaciro ubuzima bw'umuntu. Peace Yesu avuga ati intego yanjye igezweho, uyu munsi nzajya guhura na Paul amizindi impano ndetse barama n'ibindi bintu bishimishije cyane. Hashize igihe gitoya Peter yatekereje ati uyu munsi gahunda yanjye irapfuye. Ninapanze ko mfite kubwira Peace ko mwakora kwezi twapanga uburyo twakoresha ubukwe, kuko nayigambiwe kwa ubuzima bwanjye nyine. Reka rero uyu munsi nze kuruhukira muri Bright Hotel kugira ngo nze kuruhuka. Iri joro uyu munsi wose niho ndi buze kuwumara. Paul nayo yandikira Peace amubwira ati Peace, uze kuzirikana ko turi buhurire muri Bright Hotel, niho turi buze guhurira. Peace yamusubije ati nka ryari? Paul yamubwira ati nka saa kumi. Peter yakomeje kwandikira Peace amubaza uko umurwayi amerewe. Peace yamubwiraga ko Pauline ari koroherwa ndetse yewe ari bunataha ikigoroba ejo bakazahura. Saa sita zigeze Peter yafashe imodoka yajya muri Bright Hotel. Acyagera abonye ahantu heza yicara asanga ari ku muryango, yicaye aho ngaho hamwe n'amarembo aricara burira ari kuri chat kajyandikira Peace akamubaza ko umurwayi amerewe. Peace akamubwira ko umurwayi ameze neza. Ubwo byajyaga saa kumi n'imwe Paul yahamagaye Peace amubwira ati Peace wagezeyo? Peace amubwiye ko akiri mu rugo. Paul yafashe imodoka yajya kuzana Peace mu rugo. Bakiva mu modoka Peace yahise akubitana amaso na Peter. Peter yahise ahaguruka aragenda. Peter yahise yandikira Peace amubwira ati okay, ubu ni umurwayi wari urwaje? Sha, umubwire rwari bukeye akanamubwire ko mukunda. Peace yasanye nk'aho ababaye ndetse wahindutse mu maso ye. Paul aramubwira ati Peace ko mbona wishimye, habaye iki? Uya ntacyo bitwaye, birashoboka ko wenda nawe nagize stress cyangwa niriwe nabi, nicyo kibazo nshobora kuba mfite. Yamubwira ati Sheri ihangane rero reka tuganire noneho, tumaze igihe kinini dukundana Peace, ndenda kujya hanze kugira ungaragarize ko ngiyewe nkunda. Ndakwinjiza njya kugusaba akantu kamwe k'ingenzi kandi urabizi ko naguhaye byinshi nanjye by'ingenzi, umbabarire basi uyu munsi turyamane. Peace yamubwira ati no, ntabwo bishoboka, ntabwo nshobora kuryamana nawe. Paul yaramusubije ati umbwira gute ko nkunda kandi ko tukaba tutaryamana? Ubwo nutabikora ubushuti bwanjye nawe buraba bugarukiye aho ngaho. Peace yamubwira ati ntabwo byakunda, ntabwo naryamana nawe. Peter nawe ahari ari kuvuga ati kwizera burya umuntu ni kimwe mu bintu bibi. Uyu mukobwa nimyetse ko mukunda, none mwanyeretse kanyanga mu buzima bwanjye. Ndaje mubwire ko nagikeneye kumubona mu maso yanjye kandi ndetse yewe binabaye byiza nyibagirwa nk'uko yibagiwe ibere rya mama wiwe. Paul yakomeje kubwira Peace ati Peace ihangane. Peace amubwiye ko bidakunda kuko Peace ntabwo yamukundaga. Paul yahise amubwira ati Peace turi inshuti pe, ariko mu buzima bwawe nyibagirwe nk'uko wibagiwe ibere rya mama wawe, kandi ubushuti bwanjye nawe uzirikane yuko burangirira. Niba ari na byiza haguruka uva aho ngaho. Peace agisohoka Yesu afata telefone yahamagara Peter. Peter amubwira ati umukore cyane kuba mwitabye, ntabwo byari ngombwa, gusa ndagira ngo umubwire ngo ubuzima bwanjye nawe bwarangiriye, mwaya ari amasaha mu buzima bwawe ntuzongere kumbamagara kandi nanjye sinzongera kuguhamagara, birangire ntabwo nyiri inshuti yawe kandi
ntibagirwe nk'uko wibagiwe uko wigeze konka cyangwa uko mama wigeze kukoza. Isomo ry'umunsi: mu buzima kuvugisha ukuri ntacyo bitwaye, kandi Imana iruta izindi ni urukundo. Tutazirukanywe na twinshi na duke twa